Amadou Boye, Amadou Boye, Ndare za Sarambwe, Amadou Boye, Mulenge ni nyumbani, Nzambe apambole. Ulimana mana, ulimana mana, ulimana mana. Bye-bye. Mulenge. Maisha ya zamani. Kurwana n'Abanyamurenge nabyo ni uguhura n'ibibazo, incyuro, iki n'iki byose. None bagiye bafata ibisasu, ibibogisi by'ibisasu. Nabonaga bari kubiterura bifata. Ngo babicurangaga nk'amapendo, ngo barimo bohereza ubutumwa Ndayishimiye, ngo ariko ngo ntitugenga hepfo mu bihuru, ngo harimo ngo ubutumwa bwe, ngo azaze atware abantu be, ngo barimo, ngo ntabwo twabifotora, urumva? Yego. Abategetsi baba bakomeye, ariko abategetsi bahura n'ibibazo. Buriya butumwa kandi bumugeraho. Kurwana n'Abanyamurenge nabo Ni nabyo nabonye abantu bari kuvuga bati: "Sha," ati, "baze kuba uri perezida ugahabwa ubutumwa nk'ubu," ati, "nawe ubwawe byagutera ubwoba." Bakuvugiriza amapendo. Narakubwiye ngo bazarwana nta myaka 10, Abanyamurenge na Ndayishimiye abaye akiriho bazakocorana, kuko biriya byose birakwereka ngo ubwiye umwana w'Umunyamurenge uti: "Dore wa mugabo wabahigaga, yahigaga ahijanja," sibyo? Do werekewe ni hapa baguturitse se, ko baguturitse. Biriya byose n'umujinya bagendana nawo wo kwibaza ngo iwacu hahindutse amatongo gute, twarahoze tworora, twarahoze duhinga tukeza. Njya mbona no mu Minembwe hanera. Abantu twibeshye cyane ko Minembwe ishobora kuba iyo yorora, ariko burya ubworozi n'ubuhinzi biragendana. Bigeze no kumucyurira ko ibijumba byabo baje kwiba ngo batabimaze, ngo mwakoreye ubusa, ngo biracyahari, ngo kandi ngo byarakuze. B'abakecuru. Ba bakecuru baririmbaga. En fait, biri byita ko ari ikintu gito, ariko iyo babyita media wo bariya bari ku rugamba, kuko umusirikare watsinzwe ruhina amavi, iyo abonye iriya video akareba isasu byahahiriye, it means bahavanywe n'izindi mbaraga, kuko si amasasu babuze. Iyo baba yabashiranye bari kuyatwika ngo bayakongeze. Iyo niyo nzu y'amadrone, amakompora ko murayabona harimo. N'ariya masanduka murayabona, ewa ntitwagera hariya, ntabwo twizeye ibirimo. Umwijima, ariko ko biragaragara murabona. Kabisa ntawagera hariya rwose. Birasaba abahanga ko bazaza, abafande baracari mu kazi kenshi. Iyo niyo muza mumva bazabita Rubemba. Iyi niyo stock yari ishinzwe kubombarda Minembwe yose. Ah, murabona nk'ibintu byinshi, namwe mwisomere wa wa mugore yarabwirije, aravuga ngo ni Ikinyarwanda, namwe mwiyumvire. Urabona inzu bari barayubakiye. Ni ukuvuga ngo uko mubonye ariya masanduku ameze, niko n'iyi ngiyi tugiye gufungura imeze. Wabonye ahanditse 80 bombe 40 millimètres, wabonye? Ariko ibi byose Kiragahoro biraturi. Umuyonga. Kabisa. Ngari hari. Eh? Afande baracyari Haracyarimo amatumiza apfundikiye. Baracyari mu Muri bya kazi. bisanduku. Baracyari mu kazi, ariko nibahuguka hano haracyasabwa kabisa kuhagera. Unoze ajya baturasishaga yose ku munsi, wumva bari bene Kicukiro. Iyi ni defense kabisa. Noneho hari ibintu bituri. Murayabona amakompora nawe. Amatiniza afunze hariya rwose. Oya sha, urebye n'ubuzima bari babayeho n'amacukiro yabo, uhita ubona nyine ko bari abantu ba Twirwaneho ucumura icaye nkunda ico cambu twacunguriyemo igico cabagica bashaka kuduconcomera, ni icuma kitacuzwe cadushize mu ceyi dushira icubi, ni icete nahawe sinacunga icuma, ni icamamare sinayikamira mu kitogeje, ni inama nzima mwanzuro w'abagabo wanze ko tuzimira, ni ndindabihe rudahemuka nzakuvuga ibihekane, inanga yanjye izavuga inema y'iyo Mana yatanze iyo mana, ni rucuzo yarucukiyemo ruracogora ruricogere mu bicamuyi wacu yaduciriye imanza ducuramiwe ntitwambara ubuconjo. N'inshimba mushiga wadashira, kutagushima ni ukudashishoza. Rushora amashami ryashitse ku ishaka, ukaba mukeba w'ishe rukarikehanya. Ruterahanamye yitanze ibitero zateraniye kudutoteza, ngo nta buturo nta n'itungo ku itongo. Ni umuhanga rudahaga guhigana nyisi b'abasore badasobanya, bakitsa rimwe nka ba sekuruza. N'iyo biyita ba nyirisi bagatizwa iza musada, ntutinya urusaku basomye kuri wa musi ubatera gusubirayo insigane. None zo kugusingiza narabisinyiye, igisigo cacu ndagusinda ntayisomye. Umva nawe mba nasogongeye ubwiza ugisana waduhaye gusobanura, abasigaye barakusanya basubiza umusudire. Rugoboka rwa rugoma yaruteye urugumo, batinya urugabano bagukiye umubano. Rutiganda impuhwe impuruza mu mpinga yapanze paturura, abapinga barapanika ubu agasopotse pahari pakwingira bila mupanga. Imboroga zija kubimbura imbunda ikorwa ku mbarutso, ngo bibonaga kibomba bihanganye n'ibumba, bati nimuze dukukumbe ziriya mboga boroye zirasa n'imbogo. Nuko umubyeyi usa n'ikibumba bumwambari mibunda yagira agakumbi ikurikiye bijombo. Ngoma wavuze neza ati nzakigaramira iyo ntero, niyo yabaye umutoza w'abato baritanga barakwitirirwa rwanga umutoto wigarurira igitinyiro. Rutagaho ikigero n'ingimbi zambaye umugambi wo kunga iyo ngendo nizadukura muri bindiri nitudanganyika tukidegenja. Mureke mbabwire uzishoje ukuboko k'umugisha yaziteye no gushikama. General Charles ni igikaka yakubise abandi ikaramu ndakekwa mu kwitanga ngabo mu mahina ahoro niyo aharanira ntiyagira umuharabika. Naho nje ndi intare y'umugara, mugabo wagaragaye ikigaye nza ngikubita umuganzanyo runani runana rw'abagabo rutaganzwa n'izaduka. Ndi umugenza muri iyi nganzo, ndi ubukombe bwo kwa Bugoyi, ni uwarukira akiko mu cambu c'umwari rukamagiza nkasha rwimura abashima urukombe rukazagura ibibaye rugandagura abaganda rwegura mu mfundo imfura ziteraniye ku gatorero. Harakabaho Kongo n'abaharanira ubumwe bw'Abakongomani. Patria muerte.